Macha ntago byagenze neza nabivuze inshuro nyinshi ko buri ubwenge bw'intare nta muntu ubuze twatangiye abantu bavuga ngo ngo vision ngo iyi ni ikipe ariko buri iyi ntare ukuntu ibaho reka mbibabwire mwese mw'abanyamakuru mwe muri aha n'abanyarwanda banteze amatwi buri iyi ntare hari igihe iryama igatuza wajya kubona ukabona akanyamasyo karaje kayikoze mu jisho cyangwa kayikoze muri babyita ngo ni sharubu bwa bwanwa bwayo ariko iyo ntago yakwica akantu nk'akariya nta muntu wamenya ubushobozi bwayo iyi ntare igiye kwica ubundi igusha imbogo cyangwa ikagusha inzovu ni ukuvuga ngo muri make ya mwese murabibonye iyi ni ikipe yitwa ngo niyo ya mbere igize ite iyoboye shampiyona abanyarwanda barabibonye vizi oya reka mba viziyo nk'uko mwabibonye nk'uko nabibabwiye nababwiye ngo iki cya gihe niba mubyibuka interview ya mbere nabwiye ni viziyo izakora akantu murabibonye baraducitse mwabibonye mbaraducitse mbese ni kwa kundi umuntu kumuniga akagenda asamba ubu ntabwo nishi ngo ndavugije ariko se bityo urahunga ngo ikipe ngo urayinize tujye muri detail uyinize he igucitse ni ukuvuga ngo turanganyije ariko twayirushije umupira byaba ibyo bita ngo ni ball possession buriya kugira ngo ikipe umenye ko ifite umupira hari icyo bita ngo ni ball balance ball control and ball brain ball balance and ball control babyita triple b ibyo turabifite wabonye ibyo bita ngo ni Bradbuster band za rockets za zindi twarekuraga wabonye wabonye imizinga hatari wabonye twizere imana ndeze muno ntare ku ishoti mukanya hangaha wagira ngo ni ya rocket 2011 cya gihe ya yinda abanyamerika barashe kadafavaho mwabibonye abantu bose baragutse bari ya yinda musanze mu mwobo nubwo abanyarwanda baravuze batese iyi ni vizi ariko narababwiye ndababwira nti twebwe dutegereje ubundi reka mbabwire ubu ngubu reka umugabo buryo kubita umugore abarimbwa buryo umugabo kugira ngo umenye ko ari umugabo akubita umugabo mugenzi we kuko ubundi igitsina gore ni bashiki bacu nibo tuvamo noneho batuvuye mu kimuru bavu kubera amateka y'imana uko avuga sibyo wese watinyuka gufata urubavu rwawe ukaruniga cyangwa ukarukubita cyangwa ukarubabaza naho umugabo ukubitwa n'umugore umugabo ukubita umugabo yakubiswe n'umugore aba yitwaye nabi naho ubundi nta mugore watinyuka gukubita umugabo njye cyo navuga rero ni kimwe ni ukuvuga ngo ubundi kugira ngo werekane ko ukomeye ukubita umuntu ukomeye iyi si yo bavuga ngo ni ikipe ya mbere se ntibavuga ngo yatwaye super cup se oya kubyemera ko ndabyemera ariko kuri viziyo buryo ihura na viziyo kuri super cup ntibaragitwaye ariko mufite amanota abiri ariko rero njye narababwiye rero reka mbabwire buriya hari ikintu mutazi ubu se wowe ufashe umukobwa ukajya umusohokana buri gihe undi akaza umunsi umwe akamubyara w'umwana ubwo umugabo cyangwa ukomeye kuri uwo mukobwa ninde ubwo hagati shampiyona irakomeje aba barimo baratwara amanota ariko iminota nako imikino 25 wa munyamakuru imikino 25 isigayo ntirakinwa kandi shampiyona yo muyikina burya mamusa naki mamusa n'abagabo benshi bahuriye ku mugore mwese mumutereta w'umukarisa w'umuhonga amafaranga w'ugira ute ariko uzamubyaraho reka dukomeze turi muri kurusi ya shampiyona nyuma uzambaze shampiyona imaze kugira ite kuntu yegukana hanyuma tugana ku musozi ekipi yawe n'ubundi iri mu makipe ku munsi w'ejo mbere yuko mukina mu makipe abiri ya nyuma we na pe ekipi ya viziyo izabona amanota atatu ryari izabona byaciye mu yihe nzira none se ndashaka kugira ngo nkubaze umva kandi uyu nguyu cyambajije hasigaye imikino ingahe nari maze kubabwira imikino ingahe 25 tutari twakina none se imikino 25 ubwo ushingiye ku kivuga ko amanota atatu adashobora kuboneka nshingiye ku mikino 5 imaze kubabuza nta matatu tumuri abona ni 1/3 cy'imikino isigaye wowe ujya ukurikirana umupira yego Portugal igeze ibona amanota atatu na rimwe igihe itwara Euro mu 2016 ubwo se vizi oya ndababaza mwa abanyamakuru mwe we Traore Portugal igeze ibona amanota atatu yayabonye gusa kuri penaliti itsinda cya gihe ba Benzema barimo n'abandi bitwaye igitego cya Ida Cristiano Ronaldo atakinye none se ubu nk'uyu mwana bavuga iki njye nakubwiye ngo igihe cyose twebwe tureba ngo ninde ubyaye ku mugore kuko uwo niwe mugabo ibyo kuvuga ngo waramusohokanye ibyo kuvuga ngo wamuhaye bizu ibyo kuvuga ngo wamunazeho amafaranga wamuguriye amamodoka wamuguriye amazu ibyo twinitumize twe turashaka kuvuga ngo ninde ufitanye igihango n'uriya mugore wamubyajije bakaba bafitanye umwana ushobora gusanga aricyo gikombe cya shampiyona muvuga viziyo ariyo kuko imikino 25 none se sipoza noneho imikino 25 isigaye wenda turayitsinze igikombe atamo gitwara ahubwo urakoze cyane icyo mbaje neza cyane reka nkubwire rero Mbappe ari muri Real Madrid yakinnye match zingahe ataratsinda mace eshatu nibwo yatsinze kuri mace ya gatatu n'igitego cya penaliti ariko mace ya mbere yakinnye yatsinze igitego oya
ntabwo yatsinze oya oya apana n'umuza muri champion urava muri champion eh champion atangiye adatsinda n'umukino wa kabiri ntiyatsinda atsinda kwa gatatu none se ubu ndashaka kugira ngo nkubaze ubwo ngubwo mu mutangiye none se mama dusa yini bwa gitangira kwisanga mu ikipe sibyo eh riri mwe muretse guca urubanza eh eh za champions league eh None se reka mbanze nkubaze Champions League ubwayo APR ni ikipe yakinnye Champions League nk'ikipe ari duhagarariye ariko abakinnyi baracyari bashya bari bataramenyerana wese bari abakinnyi ba Pyramide bamaranye imyaka 3 4 5 mwese murabizi nka Fisto Mayer iri akipe yamaze imyaka 2 sibyo nabagenzi be bese wowe wagera ko kanya ugahita umenyerana n'abandi nako ugahita ukora muvumana kombinezo nk'abandi bamaranye igihe cyagiye cyose mujye mwitora abanyamakuru b'imikino mujye munasobanurira abantu patience pains but pays bamuhigihe kugira ngo urumva aha urabikoze cyane igihe ni igisubizo cyiza ubwo rero nagira ngo mbwire abanyarwanda ngo tugiye muri break dushyigikira ikipe y'igihugu cyacu dukomeze dukunda imikino ariko nanone abajyaga bavuga ngo vizi iroroshye bazayibaze police urakoze cyane.